hello hello family umeze gute ntizere ko mumeze neza cyane aho muri hose muri kumwe na natasha kizana ibibazo bwa mbere ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana wibuke ukande iyo nzogera subscribe ndetse share iyi video uyu munsi ndashaka uhereze ibintu icumi bizagufasha kumwegukana utajuyaje na gatoya ibi bintu icumi rero ni ibintu ukorera umukobwa ni ibintu ugaragariza umukobwa ni ibintu muri makeya uvuga cyangwa se ukora bigatuma atakwangira kuguha urukundo reka duhere ku kintu cya cumi ahangaha rangwa no kuba umunyakure mirongo icyenda ku ijana y'abakobwa bose bashaka kuba mu rukundo n'abasore ikintu kibaranga kuruta ibindi byose niyo bitegereza yuko uri umunyakuri ahangaha ni ukwitondera kuba wabeshya ikintu icyo ari cyo cyose iyo rero ushaka kugira ngo mu by'ukuri umwegukane ibere umunyakuri ibintu byose bibe kiriya ntubeshye n'ikintu na gitoya kugira ngo abiyudinge cyangwa kintu cya tarasite kuko urukundo fondasiyo yarwo wa mbere ni trust iyo icyizere cyagabanyutse mu rukundo nta kintu na kimwe kiba gisigaye mu mubano wanyu so urangwe no kuba umunyakuri maze urebe uburyo wegukana uwo mukobwa wawe ikintu cya cyacyenda ahangaha ni ikeya iyo umukobwa uri gukundana nawe iyo umweretse yuko aza mbere mu rukundo ni ikintu kizamufasha kugumana nawe cyane uzirinde rero kuba wakwikunda ibintu byose wumva uti iti mayini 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 ibintu byose ukumva yuko ya ni wowe bigomba gukorerwaho akenshi ahangaha ubisanga ko hari abantu bari selfishe mu bintu byinshi bitandukanye ukumva yuko bezwe zawe arizo ziza mbere cyane aho kugira ngo ukemure iza mugenzi wawe iyo rero yakubonye yuko uri umuntu mu by'ukuri utikunda ahubwo wumva yuko wamushimisha ndetse ndetse nawe akagushimisha ni kimwe mu bintu bizatuma aguma ku mutima wawe ntave aho ngaho reka tumanikwe ku kintu cya munani aha ngaha shyira imbaraga nyinshi mu rukundo rwawe iyo umaje gukundana n'umukobwa akenshi ukabona ko warangije gufatisha ugatangira kugabanya ukava ku rwego rwacu mukamanuka nibura ukagera nko kuri gatatu kwa kundi usa nk'aho wirengagije buri kintu cyose urukundo siko rumeze nko ku byuka evuri deyi cyangwa se ushakisha ubuzima ujya ku kazi yuno wumva yuko hari ikintu ushaka kugira ngo uzabone nka resita kwezi kurangiye cyangwa se poromosiyo runaka mu rukundo nako ni uko nguko ubiharanira cyane so ushyira imbaraga nyinshi cyane mu rukundo kugira ngo rutazima ntabwo ari bya bindi muribuka iyo mumaje gukundana bwa mbere you yuno mukora ibintu byinshi cyane byinshi cyane nta ahangaha kuko murabizi namwe iyo muri mu rukundo ariko hamara guca umwaka cyangwa se igihe runaka ukabona utangiye kubimanura buhoro ya icyo ni ikintu rero nakubwira yuko gituma umukobwa acaho ako kanya agatangira gushakisha za keya hanze ugumya rero watsa urwo rumuri ntiwemere ko ruzima cyane muri uwo mubano wanyu tumanikwake ikintu cya karindwi ahangaha ba umuntu uzi gufasha muri urwo rukundo rwanyu aha urafasha mu bintu byinshi bitandukanye haba mu bitekerezo haba ya ibintu byo guteruza amaboko haba se mana manayange muri emosiyo aha ugomba kumufasha kugira ngo agere kuri za dirimuze zagere kuri ze ntego ye iyo abonye yuko ufite uwo mutima wo kuba wafasha ni kimwe mu bintu ye bituma kugumaho cyane akakugundira kuko yabonye yuko ufite iyo karagiteri ntikina bamenera wibanga yuko iyo umukobwa yakikubonyeho mu by'ukuri kukuvaho ntago ari ibintu biri izi akugumaho akugundiraho kuko yabonye yuko ufite icyo kintu cy'ubufasha muri wowe ushobora no kuba utanakimukorera wabwo akubona ko ushobora no gufasha n'abandi urugero ubonye umukinnyi aho hanze ubonye umuntu ufite ibibazo ubona umuntu uguye ni wowe uhagurutse ni wowe ushaka kugira ngo ufashe icyo ni ikintu ni karagiteri nziza cyane ituma abakobwa benshi basara bumva yuko kukuva iruhande ntago bishoboka kuko ufite iyo karagiteri nziza yo kuba wumva wafasha umuntu uwo ari we wese kandi utamusize nawe inyuma reka tugende ku kintu hano cya gatandatu turi kumanuka ntugende utambishije ikintu cya mbere kuko nicyo kiri ngombwa cyane muri iyi lisite y'ibintu icumi bizagufasha gutuma umwegukana reka tunyaruke rero kuri iki kintu cya gatandatu mwereke yuko ari mwiza iki ni ikintu gikora cyane kuko iyo weretse umukobwa yuko ari mwiza haba mu mutima haba hanze mu by'ukuri ukabimubyiruka byatura know ntabwo uzarindira yuko umuntu wo hanze cyangwa se rubanda cyangwa se instagram cyangwa se facebook ahantu hose urabona ko muri iyi minsi ahasosho mediya ni cyo kintu kigezweho cyane abona comment nyinshi ariko wowe kugira ngo uzabimubwire ugasanga ni ikintu muri makeya kikugora kuvuga reka tumanuke hano ku kintu cya gatanu irinde kwemera buri kintu cyose avuze iki rero ndashaka kugira ngo ntigusobanurire neza kuko iyo umukobwa umuhaye ibintu byose yego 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 akenshi abona yuko utari umuntu ushobora kuba watanga opiniyoni yawe cyangwa se utanga ibitekerezo byawe ugasanga rero akenshi barigendeye kuko babona uh, yuko ibintu byose ni bo basa nkaho babishyira mu bikorwa ko aba bo baba batanze ibyo bitekerezo rero ni byiza yuko nawe ubwawe ugira ibitekerezo utanga ugira ide utanga muri uwo mubano wanyu se ni ukwirinda rero kwakira buri kintu cyose avuze yego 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 ahubwo nawe ubwawe ugatanga ibitekerezo kugira ngo ibintu byose bibe mirongo itanu ku ijana mirongo itanu ku ijana sosho icyo rero ni ikintu nacyo kigomba guhinduka kugira ngo uhite umwegukane ikintu cya kane ahangaha niba ushaka kugira ngo umwegukane wirinde kwirarira cyangwa se ngo beshe iki rero urabona yuko ni ikintu gikunda kugaragara cyane iyo utangiye gutereta kuko ushaka kugira ngo wihagarareho kugira ngo uwo muntu mu by'ukuri umwegukane nikosa rero rikomeye cyane kuba wakwiyambika uruhu rw'intama uzi neza yuko ibyo uri kuvuga cyangwa se uri gukora bitari ku murongo ni byiza yuko umwigaragariza uko uri akakwakira uko uri aho kugira ngo umwizeze cyangwa se ukore ibintu bidasanzwe ejo cyangwa ejobundi nimubane cyangwa se mugakomezanya agasaba bya bintu cyangwa se ukamwigaragariza kwa kundi akabona yuko utameze kera hari umuntu wibuka wazaga nko gutya tereta umukobwa akabanza akajya gukira imodoka cyangwa se agashakisha aparitema cyangwa se inzu ashobora kujya kuwuganiriramo n'uwo mukobwa amubwira ati aha ni iwanjye ugasanga yuko kuba wiraririye cyangwa se uri kubeshya ejo cyangwa ejobundi kwa kuri kuzagaragara so ni byiza rero yuko wigaragaza ukuri kugira ngo akwakire kandi agukunde akubahire uko umeze so ibintu byo kubeshya cyangwa se kwirarira ni ikintu ugomba kwirinda kugira ngo uhite wegukana uwo mwari dore ikintu cya gatatu ahangaha ambara neza gaze iyo ushaka umukobwa abakobwa ndakubwira nk'uko umweyo abasore akenshi uza witegereza umukobwa ateye gute ese yaba afite ibisabo ese yahagaze gute mu gatuza ibyo bintu byose ese yaba byibushye yaba yabananutse ibyo bintu byose muza mubireba akenshi iyo ni cyo kintu cya mbere mwibandaho iyo mwitegereza umukobwa akenshi mwibanda kuri bote umukobwa rero nawe akenshi iyo akubonye nicyo cyo kintu abanza kureba aparanse yawe ihagaze gute wambaye gute ese witunganyije gute you know ese uri muntu uri reprezentabule ese urabona yuko twajyana mu nzira kabisa buri muntu wese akavuga ati ''vura uyu niwe musore akwiranye n'uriya mukobwa'' ikintu rero cyo kwambara neza ugomba kukitaho cyane si ukuvuga yuko ugiye kwambara bya bintu bya mirenge bya bintu ujya mu isoko ugasanga uri kwambara amajinsi cyangwa se amatise ari kugura amafaranga ishyano ryose shakisha umwenda uri kuri taye yawe niba uzi yuko uri muremure cyangwa se uri mugufi yashaka umwenda uringaniye na taye yawe waba ubyibushye idazimara waba unanutse ntacyo bitwaye wowe gusa shaka umwenda ujyanishije kandi ukubereye ukwegereye so ambara neza jyanisha neza ibuka gusokoza umusatsi wawe ibuka kuborosa amenyo yawe iyo ukagushyiraho kakarabero ni byiza kubivugaho mu mavidewo menshi bati reka nta muhungu wisiga rabero ariko burya mbibiye umukobwa abanza kwitegereza iminwa yawe yesike irisomabule yunoo so ni ibintu ugomba kureba ukitegereza uki inzara zanjye zimeze gute yunoo parfe se nisize imeze gute ntiyutayigira ukaba wose usa neza utagiye kureba umukobwa ufite icyuya you know ukaba uhagaze neza ku buryo wiyumvamo icyo kintu cya confidence ya aho ngaho rero uzahita umwegukana reka tumanuke ku kintu cya kabiri ahangaha ikintu cya kabiri ni ugutega amatwi iki kintu ni ikintu cyiza cyane ngomba kugarukaho kenshi gashoboka kuko umubano utarimo kuba watega ugutwi mugenzi wawe nta naho uba ushingiye burya kugira ngo urukundo rwanyu rukomeze ni ikintu cyo kuba uganira na mugenzi wawe ukabona aricaye aragutse aguteze amatwi ashyize umutima we mu gitereko muri macyea urabona yuko muri kumwe ijana ku ijana si byo iyo ubyuha umuntu nk'ikintu ukabona yuko ntari gupeyingi atenshoni mu byo uri kumubwira ukabona ko icyo kintu ugisubiyemo nk'inshuro ebyiri cyangwa eshatu urabona yuko ataritaye yo kumva nicyo wavugaga so ako kanya rero ubona yuko nta mwanya wawe ushaka kugira ngo ute so niba ushaka kugira rero umwe ku kane igakumvira cyane mvuga makeya ariko utege ugutwi kwawe neza kugira ngo umenye icyo ashaka muri uwo mubano wanyu si sibyo ikintu cya mbere aricyo cyangombwa cyane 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 rangwa no kugwa neza gwigwa neza burya ni ibintu bigaragarira uwo muntu muri mu rukundo nawe ndetse bikaba amateka yawe kuri buri muntu wese ukuze iyo urangwa neza ni ikintu kiguherekeza ahantu hose ushobora kuba wajya sibyo ni ikintu gisa nka idontide kuri wowe ni ikintu rero buri mukobwa wese aza cyangwa se akabaza amateka yawe wowe utanabizi ese uri mu ntoki ni hahandi njya mvuga ni mbere y'uko ukundana nawe barabanza bakajya gukora imvesitigasheni mu nshuti mu bavandimwe mu bantu mushobora kuba muziranye you know wowe ntuba ubu ufite na kuru nta kintu na kimwe uba ubizi yuko uwo muntu ari gukora ibyo bintu so iyo myifatire yawe rero izo mbuto zawe hanze zihagaze gute uko azazikata hose akazimenya nicyo azaba ari gushaka nuko nawe umwereka muri uwo mubano wanyu so ni byiza rero yuko urangwa no kugwa neza cyane muri uwo mubano kugira ngo uhite umwegukana kugira ngo akugumeho kuko burya ntabwo wabana n'umuntu mutwe ngewe niko intesha mutwe kabisa ntabwo wabana nazo icyo ushaka ni umuntu uguha amahoro ni umuntu ugukunda ni umuntu ukwereka yuko akwereka ni umuntu wubashye ibitekerezo byawe ibyo byose nibyo biri kugenda bigaruka bigaruka muri kwa kugwa neza kwawe kubera yuko ni nkaho ari you yunoni uzi ipazo uburyo ugenda uzihuza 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 kugira ngo bize kuguha ishusho ibyo rero nibyo bintu bishobora kuba bikuranga sibyo nk'umuntu w'umunyamafuti cyangwa ubeshye cyangwa uzwiho yuko uri umunyamanyanga nibyo bintu rero icumi na rimba afitiye kandi ni yuko wowe musore wifuza uti ntibihe bintu bishobora kukundanga kugira ngo uyu mukobwa amwegukane ntuge kure rero urebe ibi bintu icumi uko mbiguhaye byose yumve neza kugira ngo uhite wegukana umukobwa wifuza kuko biri izi cyane ufite ibi bintu icumi nkuko nabi babwiye waba ufite se nawe ibindi bintu aho ngaho waba uzi yuko bishobora kuba byakuranga cyangwa se ushobora kuba wakoresha kugira ngo uhite wegukana uwo mukobwa ufitiye amarangamutima aho hasi muri komenti ubimbyire kugira ngo n'abandi baze babisome kugira ngo bibafashe naho ubutaha rero imana ibarinde aho muri hose cya cyawe babaye